Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho usumba byose abahe umugisha abarinde. Uhoraho Uwiteka umwami nyiringabo, umwami nyiringoma, umwami nyiribihe, abaho umugisha abamurikishirize mu maso he, abagirire neza. Uhoraho ise wifite imyuka byose, abaho umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, mbifuriza umugisha uturuka kuri so, kandi namwe bana b'umubi ndabasuhuje mbifuriza umugisha uva kuri so umubi. Tumaze igihe turebera hamwe ibintu byinshi bitandukanye. Ndashimira Uhoraho ko abarenze imyumvire ifunganye bagakurikira ibiganiro, hari aho bavuye, hari aho barimo bagera. Abandi nabo batabashije kubikurikira baciye imanza vuba vuba bakabishyira hariya bakabituka, namwe ndabashimira mu muhamagaro wanyu. Ariko cyane cyane icyo nshimira Uhoraho ni uko bake be ba ngombwa babonetse. Ni amateka agenda yisubiramo iteka. Inyigisho z'ukuri abana b'umubi bazita iz'umubi, hanyuma inyigisho z'ibinyoma bakaba ari zo bita iz'Uhoraho, zikajya mu madini zigakurikizwa nuko, ariko wareba imbuto zivayo ukazibura. Ibihe turimo bana b'Uhoraho, ndagira ngo mbumvishe ikintu kimwe, munyumve neza, ndabinginze munyumve. Bana b'Uhoraho, iyo murebye hejuru mumenya ko izuba riri buve cyangwa mukamenya ko imvura iri bugwe. Ngira ngo amaso areba ibyo ngibyo murayafite, kandi n'ikirere mukwiye kureba murakibona. Niba kirimo izuba murabireba, kandi niba kirimo imvura ikubye nabwo murabibona. Abiyamanza bishyira hirya no hino nibo bashaka kubyina mu mvura, ariko hari igihe imvura iba irimo inkuba n'imirabyo, kandi iyo ubyinnye ubyina wenyine. Burya niyo inkuba ikwashije ikwasa wenyine. Sasa akenshi imvura hari igihe uyireba ukabona iri bugwe bisanzwe, ariko yaza ikaba nyinshi cyangwa ikaba utujojoba, ariko ntidukureho tukagwa umunsi wose. Ariko hari imvura, ni nayo njye mbona itagikuba, ni nayo ibeshya abantu, bakibeshya ko nta mvura iriho, hakaza akantu k'agacu gatoya kirabura kagahagarara hariya, gato cyane gato cyane. Iyo mvura Uwiteka ajya yibarinda, ndayizi. Ubu urimo ugenda n'abantu benshi bagenda bajya kumva bakumva ibitonyanga, bakereba hejuru bazamura amaso ngo barebe ibyo ari byo, igicushumuka imirabyo, inkuba, abantu bakumirwa. Iyo niyo ujya wumva itembana amazu, igwa umwanya umwe, ariko ibintu
umwanya mutoya ariko ibintu ukora biragatsindwa n'uhoraho. Iyo mvura iba yabeshyesheje abantu ikirere gisa neza ariko mu by'ukuri kidasa neza. Mwana w'uhoraho, hano si iwanyu, hano ntabwo ari iwanyu. Ufite ibyo waje kwiga, ufite n'uko ukwiye kwitwara. Ikintu ukwiye kumenya ni uko nta kintu waje guharanira kijyanye n'umutungo hano ku isi. Ndakubwiza ukuri. Ikintu cyawe ni ugushaka ubushake bwa so, ukabwerekana hano hanze, ukabwexteriorisa, ukabushyira hanze, ukagaragaza n'inzira ugenderamo, wacirwa imanza, watukwa, wabeshyerwa, wagira gute, abavuga ntibazabura, abakora mu nganzo zo kuvuga baba bahari, nibyo bahawe, n'imvuza rusaku, n'imvuza rusamo, n'imvuga binyoma, n'imvuga bitutsi, niwo muhamagaro wabo. Ntukababare. Bareka bandike, bavuge, bagire gute, bagutuke mu matelefoni, bagire gute, ariko ntugasubize. Jya ureka bihure, bihutere, bigende. Ntukajyane nabyo. Ntabwo uri uwo nguwo. Ubu ngubu ndimo ndabona agacu gato cyane mu kirere. Ariko imvura yako iraza kubishyana. Rero utari bubyumve si uwanjye, utari bwugame itaragwa si uwanjye. Kandi ikindi nifuza kubabwira abavandimwe, iyi si ifite ba nyirayo. Kayizari n'abana be barahari, mukwiye kureka bakayiharanira. Namwe muharanire iby'iwanyu mu ijuru. Ngaho aho dutandukaniye. Nasobanuye kenshi icyo inkingo zigiye kuzakora. Icyo gihe narababwiye ngo ntabwo bizaba agapfukamunwa, ahubwo bizaba agahomamunwa. Ubu muraje mubibone kuko byatangiye. Icyihishe inyuma, umunsi mwakimenye nibwo muzamenya ubugome bw'umwana w'umuntu. Ingaruka zabyo nizitangira kugaragara nibwo muzamenya ubugome bw'umwana w'umuntu. Uwo nguwo niwe nyir'isi, arifuza ko abari ku isi bose bakurikiza amategeko y'isi. Utakurikije bikaba ikibazo, ariko igihe kirageze kugira ngo abagira ubugome bizabagaruke kandi n'abana babo bizabagereho. Iki gihe cyo niko bizagenda. Bizaba kuri wa mugome wabikoze, no ku mugore we, no ku mwana, no ku mwuzukuru, no ku mwuzukuruza. Amazina yabo azaba amazina y'ibivume. Bavandimwe, mufite amaso murareba. Umugabo umwe umuntu yigeze kumubwira avuye ahangaha ko bo nk'aba atari heza bagiye kuharasira, ati tewe ntabwo nzi, ati iby'amasasu ndabimenyereye. Bakoze muri Twiga, aravuga ati ninde naho ibyo ntunze byose ariko akamvana hano. Taramubwira ati reka da, ati dore bariya bari imbere baje kutwica, ati guma hamwe tugiye twitahire. Umugabo bamwishe ngo avuga ngo yebe ngo ndimbwa kabisa, ngo ndimbwa. Ni ibintu bibabaje. Umugambi mubisha uri inyuma y'ibi byose, nimubumenya muzababara,
ni igihe cyo kuryamana umubabaro, ni igihe uzajya ureba umuntu ukavuga uti n'uriya narinzi yari azi ibi bintu araceceka, n'uriya ni ibintu bibi, ni ibintu bibi gusa. Musenge cyane, musenge. Ariko ikihishe inyuma y'ibi ngibi byose by'inkingo mubona bavandimwe ni birebire. Izi nkingo ingaruka zizagera ku bantu muzazibona. Ejo sinzi ikinyamakuru nasomagamo bavuga yuko inkingo muri Israel Pfizer zishe abantu baruta abo Covid yishe. Ariko kuki bazikurikiza, kuki bazikomeza, niya systeme ya depopulation, donc barashaka kugabanya abantu ku isi, kandi guverinoma zizabikurikiza zihabwa amafaranga menshi cyane mutagira ngo ni n'ikindi. Uko guverinoma zizarushanwa kwerekana ko zakingiye abaturage bazo, niko izo guverinoma zizahabwa amafaranga atagira ingano. Ibyo ngo kuko umuturage wo ku isi agurishwa nuko nguko. Nuko nta kundi. Nibyo umushakashatsi ejo yari arimo avuga ati niba bigaragara yuko izi nkingo zirimo zica abantu benshi kurusha abo Covid yishe, kuko atari zo zihinduka ikibazo ngo abantu bazireke, ahubwo zigahatirizwa ngo zihabwe abantu. Kuki hari imbaraga zisunika cyane ngo abantu bazihabwe? Kuki abantu babwirwa ngo ibingibi ibikore ubizi, uzi ibyo ukora, uzirengera ingaruka, hama ariko bakaguhatira kubikora kandi baguhaye n'icyo kintu ngo ugisinye? Ni ukwiyerurutsa kugira ngo bakwereke yuko nyine ingaruka nizikubaho uzabuze uko wabyemeye. Ariko Uwiteka akwiye impande zose, Uwiteka akwiye mu buryo bwose, Uwiteka akwiye ahakwiye n'ahadakwiye, Uwiteka azagira icyo akora. Ariko abakora ibi ngibi mwihangane nubwo mugiye kubabara, ariko abakora ibi ngibi muzabona umubabaro wabo, muzawubona kandi igihe si kera. Musenge gusa kandi mwirinde imvuza rusaku n'imvuza rusamuzi wajyana bana buhoraho, ntabwo muri abana ba Kayizari. Ntimukagendere muri politiki, nongeye kubivuga, ntimukagendere muri politiki. Niba uzi ko umwana buhoraho wigendera muri politiki, ntuzumve umuntu akubeshya yiyita icyo atari cyo abagendera muri politiki. Ntawe ugendera muri politiki uba muzima. Iyo amaze kugera ku byo ageraho aba mubi, aba simbizi, ntacyo mutazi. Ntimukagendere muri politiki. Ntagira ugushyigura ngo jya muri ibi, reka da. Ntagira ukubwira ngo dore amafaranga ajya gukora ibi, reka da. Nashaka abandi bene wabo. Wowe niba uri umwana w'Imana, va mu maheru, va mu misitwe, va mu bisogororo nk'iby'ingurube, wowe ibere mu byawe. Ibyawe ni kuwiteka uhoraho usumba byose. Reka twiyigire tuvemo muri abo n'ibyabo. Tugiye kureba rero bavandimwe, ngeze kubabwira icyo bita pierre de naissance. Muri lithothérapie, buri muntu bitewe n'ukwezi yavukiyemo agira ibuye rye rimwerekeyeho, ibuye rye akorana naryo. Rero nk'uko dufite amezi 12 yo agize umwaka, buri kwezi gufite ibuye ryako. Buri buye riba rifite imbaraga zirinda. Ubu rero ibyo tugiye kureba imbaraga z'ayo mabuye, aricyo nise pierre de naissance mu buryo busanzwe kandi bufatika. Umenye ngo ibuye ryawe wowe wavutse mu kwa mbere ni irihe, wowe wavutse mu kwa kabiri ni irihe, gutyo.
ukwezi kwa mbere ni ibuye bita grena. Ukwezi kwa kabiri ni ibuye bita amethyste. Ukwezi kwa gatatu ni ibuye bita aigue marine. Ukwezi kwa kane ni diamant. Ukwezi kwa gatanu ni emeraude. Ukwezi kwa gatandatu ni perle, perle murayizi. Ukwezi kwa karindwi ni rubis. Ukwezi kwa munani ni quartz vert. Ukwezi kwa cyenda ni saphire. Ukwezi kwa cumi ni tourmaline. Ukwezi kwa cumi na kumwe ni topaze. Ukwezi kwa cumi n'abiri ni tanzanite. Ibuye rya Busanza ririhe? Ubwo rero nubwo wenda kurisubiramo kubivuga bitakwemereye kubera ururimi waba uvuga, kuko mbivuga mu Gifaransa kandi wenda waba uvuga Icyongereza nkaba mbivuze mu Gifaransa, ariko reka nze ngiye kuvuga noneho buri buye imbaraga zaryo nicyo rikora bitewe na buri kwezi kwaryo. Donc buri kwezi gufite ibuye rikora iki, ibyo ngiye kubabwira. Rero ahangaha nagira abantu inama yuko tuba dukwiye ubukwiye kwambara nka bijou, ubukwiye kwambara nka bijou igizwe n'ibuye ryawe ry'igihe wavukiye, cyangwa se waba urimo ushaka imbaraga zindi ziva mu mabuye bitewe n'ibyo urimo wiga, ugashaka andi mabuye bijyana. Ibuye ryawe pierre de naissance yawe ntabwo igomba kukuva iruhande. Hariho za bracelet corde zikozwe mu birahure no muri cristal. Ushobora kuziregera, ziba zinyerera ku mubiri zitakojombagura kandi zirakomera, kandi ntugomba kuva ku kiganza cyawe. Nizikozwe mu tugozi nyine ugashyiraho. Hari ahantu mu Bufaransa bayakora, hari n'ahandi muri Lorraine, muri région Verrières, hari abantu babikora kuva mu 1882. Ni ahantu utuma rwose bakabigukorera, nzabaha adresse nitonze. None reka mbabwire buri buye n'ukwezi kwaryo na propriété. Twabonye ko ukwezi kwa mbere ibuye ari le grena. Grena ni iki? Grena ni ibuye riri mu bwoko bw'icyo bita silicate, iva kuri minero zitandukanye, ikaba igira ibara ritukura, igira ibara ry'umutuku wijimye cyane, bikunda kugira ibara ry'umutuku wijimye, ariko rishobora kuba n'iroza cyangwa ivert, rishobora kuba iroze cyangwa icyatsi. Grena idesinya umuryango w'amabuye ari muri groupe yitwa nesosilicate cristallisant, muri système yitwa cristal cubique. Grena ni ibuye byiza rya qualité ya jamais mu cyo bita pierre fine, amabuye mato yasongoye, pierre fine. Iyi grena iva hehe? Mu Buhinde niho iva, muri Afurika no muri Brazil. Grena ikora iki? Imbaraga zayo: développer amitié, kugira inshuti nziza, réussite, hano ni ku bijyanye n'agasiringi,
ubuzima bwiza hano sante cyangwa health n'urukundo mu bintu by'ururove ikoraho bien. Rero imbaraga za Grenade ni imbaraga z'ubushuti n'ubudahemuka ku bijyanye n'ubuzima, aho rero ituma blood circulation cyangwa circulation sanguine igenda neza, ivura arthrite kandi ikongera imbaraga amagufwa, donc ivura imbaraga nkeya z'amagufwa yawe gukomangana kuvunguka kugira gute. Grenade irakomeza. Ntabwo ibintu by'amabuye biri ku isi byabayeho pari hazari. Ibuye se kutarikanagira ngo ribabare ukeka ko ryaje gukora iki? Rifite icyo rikora. Iri buye iyo urifite rizana opportunity nyinshi zitandukanye mu mishinga, ritera amahirwe mu rukundo kandi rituma umuntu atsinda mu buryo bw'agasiringi bwo kubona amafaranga no kugira ubuzima bwiza. Iri ni ibuye ryitwa Grenade ry'ukwezi kwa mbere. Tugiye kuri Février, ukwezi kwa kabiri, ibuye ni amethyste. Amethyste ni ibuye ryo mu bwoko bwa quartz violacé. Riri mu muryango w'amabuye azwi cyane kandi meza yitwa quartz. Ese iboneka ubundi iri buye riva muri Brazil, muri Uruguay ndetse no mu gihugu cya Madagascar. Iri buye rikwirukanamo ubwoba no guhangayika, ahubwo ugahora uri umujene kandi rigafasha no mu rukundo. Ariko reka tubive mu zindi muzingo neza. Ibyanditswe byose n'imirage y'imyandiko byose byemeza yuko iri buye rya amethyste rihagarika gusaza k'umuntu. Umuntu uryambaye ntabwo asaza, ntabwo umubiri we usaza ngo ubone iminkanyari, ibitama bitembera n'urutwe ruhengamye nk'urwanjye n'ibinwa bitendera hariya nk'ibyangoye urwagwa. Oya, amethyste yerekana imbaraga nyinshi mu guhagarika gusaza k'umubiri w'umuntu. Irabyerekana, ni ibintu yerekana, ni ibintu bifatika abantu bose bazi. Amethyste kandi yirukana ubwoba n'umuhangayiko mu muntu kandi isukura amaraso, ipurifiya le sang. Iri buye ni ryiza ku ba diabetike cyane, ni ryiza ku bantu barwaye diabete. Amethyste kandi ni nziza ku bantu bagendera mu rukundo n'abashaka gufeta Saint Valentin, jyanye rya Saint Valentin, mwiriwe mwaramutse mu majipo mu mapantaro muri isani ngibyo. Ngiyo amethyste. Tujya ku kwezi kwa gatatu. Ukwezi kwa gatatu, Mars cyangwa March, ibuye ni aigle marine. Iri buye rigizwe n'iki? Ni variete y'ikitwa beryl. Igira ubururu bujya gusa nk'icyatsi kibonerana. Riboneka hehe? Riva muri Brazil, muri Nigeria no muri Pakistan. Rero iyo munakubwiye ngo mfite ibyo nkugurisha ngo rya aigle marine ngo narivanye muri Congo, sinzi ibyo burimo. Amabuye naho ava, amabuye amoko yayo arazwi, naho ava harazwi. Iri buye ni iry'ukwezi kwa gatatu. Rero rituma umuntu agira icyo bita serenite. Abantu bakora yoga ni byiza, ryirukana imyuka mibi kandi rituma umuntu agira ikintu cyo kurondora, voyance. Iri ni ibuye bita ibuye ry'abahanuzi cyangwa se ibuye ry'abahanuzi kazi. Ni ibuye rifasha mu kintu bita clairvoyance. Rituma iyo warwaye ugarura ubuzima vuba n'imbaraga, ugasubira mu mubiri, urukundo rukisanzura, hanyuma ukerekera inzira y'ibyishimo n'inzira y'ubukungu.
iri buye ryirukana imyuka mibi kandi rikirukana ibitekerezo bibi n'agahinda. Aigle marine ni ibuye ryiza. Ibuye ry'ukwezi kwa kane, pierre d'avril, April, ni diyama. Diyama rero ikozwe n'ikindi carbone pure cristallisé, ni ryo buye rikomera mu mabuye yose. Iyo rikoreshejwe muri version noire rikiri umukara, iyo bashaka gupfumura amabuye n'urutare rirakoreshwa. Ni ibuye incolore rifatwa nk'ibuye ryiza mu mabuye yose. Ibuye rya diyama rinini ku isi riri i Paris muri musée ya Louvre, ryitwa L'Orégent, rifite garama 27 na kara 136. Iri ryatuwe umwami Louis wa 15 arihawe na Duc d'Orléans. Le Duc d'Orléans, mama we, le Duc d'Orléans niwe wari muhaye ariha Louis XV. Diyama ziva hehe? Ziva muri Congo, ziva muri Australia no muri Canada. Pouvoir ni zitera courage, gutsinda, réussite, positivité, kugira imitekerereze myiza. Rero diyama ituma umuntu agira ubuzima butuje kandi burimo inyungu, burimo uburumbuke. Ni ibuye rituma ukundwa kandi ugahabwa agaciro. Iri buye iyo riri mu ntoki z'umuvuzi cyangwa umumagnetiseur cyangwa undi muntu uvura nk'uko tuvura tuvurisha medecine chamanique, iyi diyama iba ibuye rifite imbaraga mu gukiza no kuvura. Alchimie, siyansi ya alchimie ivuga yuko diyama ishobora gukiza indwara zose z'umubiri n'iz'imitekerereze ndetse n'ubugumba n'indwara yitwa dyslexie na autisme. Iri buye ryirukana negativite iyo ari yo yose kandi rigira imbaraga ryo gukurura aho riri icyitwa gutera imbere, icyitwa guhanga, amahirwe, ubukungu, urukundo n'umunezero. Iyi ni diyama, rikaba ari ibuye ry'ukwezi kwa kane. Hanyuma ukwezi kwa gatanu, ariko ukwezi kwitwa Mai, ibuye ni emeraude. Emeraude ni ibuye ryo mu bwoko bw'icyitwa silicate, muri groupe ntoya zitwa cyclosilicate. Ikaba ari variete ya beryl, aho ibara ryayo ry'icyatsi riva kuri trace za chrome, za vanadium ndetse n'iza fer. Emeraude bayivana hehe? Iva muri Colombia no muri Brazil. Imbaraga zayo protection, guérison, kuvura. Donc protection irarinda, hanyuma guérison iravura, fidélité, ubudahemuka. Emeraude ni umwamikazi w'amabuye yose akoreshwa muri maji. Ni ibuye ritera ubudahemuka, ivura indwara z'amaso no kureba. Emeraude ni nziza mu buryo umuntu adashobora gupfa kubivuga. Iyo bayikoze mu buryo nyabwo, iba ifite forome nk'iy'ijisho ry'umuntu. Hari yahawe igikomangomakazi cya Eboli, yari yagize impanuka
ameneka ijisho mu mwaka w'igihumbi kimwe magana atanu na mirongo itanu na karindwi. Byabaye yarihawe na Philippe wa kabiri umwami wa Espagne, abibwirijwe n'umwarishimisite witwa Herrera, ari nawe wubatse pare yitwa Escurial. Aha rero byaje gutuma iki gikomangomakazi kibasha kureba nubwo ijisho rimwe ryari ryapfuye. Sainte Thérèse d'Avila, mutagatifukazi Teresa wa Avila, muri preface y'igitabo cye cyitwa Le Château de l'Âme, yavuze yuko igikomangomakazi Eboli ubu gisigaye kireba neza, areba no mu muntu imbere kurusha igihe yari afite amaso abiri, kubera ijisho yari afite rya emerode, yari afite iryo bihe rya emerode, noneho ijisho rye ryasigaye rikareba inshuro ebyiri kurusha rya jisho ritarameneka. Iyo emerode yahawe icyo gikomangomakazi cya Eboli, ntabwo ari Ebola, ni Eboli. Iyo emerode iri muri Musée National de l'Argentine, aho bita Buenos Aires. Hanyuma rero twagiye tuvuye mu kwezi kwa gatanu tugiye mu kwezi kwa gatandatu. Ibuye ryaho ni perle. Perle ni iki? Perle ni carbonate de calcium igizwe na donc composé d'organique. Perle ifite formation ifite imiterere yaturutse ku nyamaswa zimwe zo mu mazi hasi, aho amabara yazo ashobora kuza ari umweru w'umwakaka mwinshi cyane, ndetse n'umweru wa creme cyangwa se rose pale cyangwa se umukara wijimye. Perle ziva hehe? Ziva mu Bushinwa, mu Buyapani no muri Tahiti. Perle rero ifasha cyitwa kureba, fecondité, kubyara, sexualité no mu mibonano mpuzabitsina. Tubirebe neza. Perle ni symbole y'ubugore n'iy'urushako. Ni symbole y'ubugore, tubivuze neza ni symbole y'ububyeyi, kuba umubyeyi, kubyara n'urushako. Mu burasirazuba bwo hagati bavuga yuko bemera yuko kandi babigizeho experience, bavuga yuko iri buye rifasha ababyeyi kubyara kandi rigatera n'imbaraga z'imibonano mpuzabitsina. Iyo ni perle y'ukwezi kwa gatandatu. Tukomeje, nagira ngo mbabwire yuko iteka urugero nk'ubu ngubu nababwiye urugero, ndimo ndababwira nako donc ngeze ku kwezi baze kubabwira perle yo mu kwezi kwa gatandatu. Ariko hari akantu nshobora kunyuzamo kugira ngo nako kabafashe, ariko reka nareke nkanyuzemo nyuma nabavangira, kuko nashakaga kongera kubibutsa yuko nababwiye donc signe astrologique zanyu nazo zijyana n'aya mabuye. Ahangaha ho amabuye ari bujyanye ajyana na signe astrologique atandukanye n'ibuye rya pierre de naissance. Ako kantu nagira ngo mukumve neza. Ibuye ryawe de naissance rijyanye n'ukwezi wavutsemo, ariko signe astrologique yawe yo igutegeka andi mabuye. Aha rero bituma wigwizaho ya mabuye akurinda mu mpande nyinshi zitandukanye. Ibi bikaba ari ibintu byiza cyane cyane. Ariko
reka mbereke rero, reka dukomeze akanga kandi akavuga nyuma tujye ku kwezi kwa karindwi. Rero ribi ni ibuye ryitwa alumine cristallisée. Iyi ni ryo bita corindon rouge vif, ribonerana rifite nuance ya pourpre murayumva. Rubi iva hehe? Iva mu birombe bya rubi bibaho biba ku isi bya mbere, biba muri Thailand no muri Cambodia. Nakaza kamwe ngo ndivanye Congo, ngo ndivanye ngo hehe, ngo rirahari kare mujye mumenya amabuye ava. Ritera courage, ubutwari, richesse, ubukungu n'urukundo rw'uhoraho, gukunda iby'ijuru. Ribi irepresenta umutima mwiza w'umuntu uryambaye. Iri buye rituma umuntu abaho yishimye, afite ubukungu mu buzima bwe. Iri buye rikiza indwara z'ibirenge n'iz'ibiganza, rivura umwuma, rivura depression, rivura wa muntu uhora yihebye, kandi rivura icyo bita affection cardiovasculaire nkuko science ya alchimie ibivuga. Iyo ni ribi, niyo mu kwezi kwa karindwi. Ukwezi kwa munani, abavutse mu kwezi kwa munani ibuye ryanyu ni perido. Iyi ni silicate de magnesium na fer, iva mu cyo bita roche eruptive, urutare rwavuye mu birunga, kwa kundi ibirunga biruka. Ni ibuye rigira ibara ry'icyatsi, akazamo n'utubara tundi dusa neza gukuntu. Iri buye riva muri Amerika no muri Afurika. Aho hombi arahari, bwo ni mu bihugu bitandukanye bya Amerika na Afurika. Ni ibuye rituma umuntu atuza akagira ibyishimo, kandi ni ibuye rijyanye n'iby'umwuka. Gute? Onde cyangwa iminyeganyego iva muri iri buye ituma umuntu agira amayerekwa mu buryo bwo mu mwuka, ryitwa perido. Rituma umuntu atuza, akishima, akagira ibyishimo by'imbere mu mutima iyo aryambaye. Ubwo hari icyo mutabwiwe, ryo ni ibuye ryo mu kwezi kwa kangahembwe, ni ryo mu kwezi kwa munani. Icyo mu kwezi kwa cyenda ni ibuye bita saphire cyangwa safiro. Safire ni iki? Ni corindon bleu, igira ukubonerana gukomeye cyane, d'un extraordinaire éclat. Igira nuances zitandukanye, amabara atandukanye, tuntu tuzamo dutandukanye, umweru, iroza, orange, umuhondo, icyatsi ndetse na violet. Safiro bayibona hehe? Ni ibuye riva muri Aziya y'amajyepfo y'uburasirazuba, ikava muri Madagascar ndetse no muri Amerika. Ibi rero rirarinda kandi ikarinda imyuka mibi, kandi rigatera no gukira. Safiro ni ibuye rifite imbaraga zituma uryambaye agira imbaraga z'imitekerereze no mu mwuka. Ni ibuye riri magique, rituma abantu bakora abantu bakoraga amaji muri Moyen Age n'ab'iki gihe babasha gukomunika n'imbaraga zo hejuru cyane, bakabasha guhanura bazi ibyo bakora. Iri buye ririnda imyuka mibi, ririnda imyuka mibi. Iyo ufashe ibuye rya safiro, urugero njya mbikora, ukarishyira ku gahanga k'umuntu, indwara z'amaso zihita zisa nk'izoroshye, ziroroha cyangwa se zigasa nk'izoroshye, ukagenda ukomeza ubikora. No muhanga cyane witwa Avicenne yarabikoze. Iri ni ibuye ryirukana ubukene, rikazana ubukungu, kandi ni ibuye amamagicien, buri muntu wese witwa ko akora amaji agomba kuba afite. Haje ibuye nanone ry'ukwezi kwa cumi, Octobre, la tourmaline. Tourmaline ni ibuye ryiza cyane, ndarikunda kubera impamvu nayo mbabwiye. Silicate
iri ni ibuye ni silicate crystallisé ifite amabara atandukanye, rigizwe na aluminium, rikabamo fluor, rikabamo magnesium, rikabamo soude na fer, rikabamo cobalt, rikabamo na étain. Mama mia, mama nangaye ko mukongomani avuga cyo nibuye. Ibuye rero, iri buye ritera icyo bita concentration, rigatonifiya icyo bita le système nerveux. Ibyo bintu bibiri byonyine gusa, ariko nisi vibration za tourmaline, usibye no kuba iri buye rifite ibintu rikora ku rumuri urwo ari rwo rwose rw'izuba aho ruri, iri buye rigapima rikaringaniza urumuri aho ruva rukagera, ruva ku zuba. Iri buye rirakaze cyane, rifite imbaraga muri ryo abantu batari basobanukirwa. Bose barabizi ko zihari, barazibona, ariko ntabwo basobanukirwa uko zingana. Ariko rituma habaho icyo bita sécrétion ya glande intérieure zacu. Iri buye rigira radioactivité y'umwimerere itonifiya système nerveux, donc iha imbaraga nyinshi, imbaraga z'imitekerereze yacu, imikorere y'imbaraga z'imitekerereze ikaba iri ku murongo. Baryita tourmaline. J'aime ça, moi j'aime ça. Ni ibuye ryiza cyane cyane cyane. Ibuye ry'ukwezi kwa 11. Ibuye ry'ukwezi kwa 11 ni ibuye bita topaze. Topaze ni ibuye ryitwa néosilicate, soit silicate fluoré d'aluminium. Ni ibara ry'umuhondo ubonerana, ariko topaze igira ni ibuye rigira amabara menshi cyane cyane cyane. Topaze iboneka he? Ni ibuye riboneka muri Brazil, muri Amerika no muri Mexique. Imbaraga topaze ifite ni izihe? Topaze ni ibuye riranga imikorere ibonerana, mbega transparence. La transparence, ntabwo mvuga bya transparence mu byo kwisi by'ibinyoma, ndavuga ahangaha umuntu gukorera mu mucyo, umuntu gukorera mu mucyo. Hanyuma rigira ibara ryiza ry'icyatsi cyangwa ubururu bubonerana. Muri topaze habamo imbaraga nyinshi cyane zigendanye n'urukundo, ubwuzuzanye no kumvikana. Muri tradition alchimique, topaze ikoreshwa mu gukiza obésité no kuba umuntu abyimbaganye, kandi rigakiza icyo bita ubunebwe no kubura apeti. Topaze y'umuhondo ubonerana ni by'umwimerere ryiza cyane, rifasha mu gukominika no hakurya y'ubuzima. Ni rihe? Topaze y'umuhondo werurutse, jaune clair, ni ibuye riri très pur, rifasha mu gukominika no hakurya. Iyo urifite uryambaye utangira kwirotera ibyo hakurya, bakubwira ngo dore hano kera hahoze hatuye abantu bitwaga hariya, uriya musozi buriya ntabwo ureshyaga kuriya, dore hariya hatuye abandi bantu b'ubwoko mu myaka 10,000 ishize, wowe wabaye hariya. Topaze jaune, mishake, mwaramutse, mwiriwe, nagiye. Topaze rero nk'uko mbibabwiye, igira imbaraga mu rukundo, harmonie, joie de vivre n'ibindi. Ibuye ry'ukwezi kwa 12 ni tanzanite. Iri buye rya tanzanite ni ibuye rigira andi mabuye agira ibara ry'ubururu n'irya violette. Ni ibuye ryo mu bwoko bwitwa zoisite. Iri ni ibuye ryo mu bwoko bw'amasilikati. Rero impamvu igira amabara
ibara risa nk'uko maze kurivuga, ni uko muri ryo harimo ikintu bita vanadium. Tanzanite iva heza, ntacyo mwumvamo se? Ni ibuye rituruka muri Tanzania, niyo mpamvu ryitwa Tanzanite. Iri ni ibuye ririnda ubwonko, rituma umuntu agira guhanga, akumva cyane kandi akanareba cyane. Iri buye rihabwa imbaraga nyinshi cyane kuko rikora ku bwonko no kuri systeme nerve, rituma umuntu yumva cyane kandi akareba cyane. Kandi iri ni ibuye ry'inshuti y'abantu bakunda guhanga. Reka rero mbabwire ka kantu kandi nashakaga kubabwira, za signe astrologique zanyu n'amabuye bijyanye nk'abibutse. Gusa mukamenya yuko iri buye pierre de naissance itandukanye cyane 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 n'ibuye rijyanye na signe astrologique. Abantu bafite signe astrologique ya Taureau, ibuye ryanyu ni aigle marine, quartz rose na pyrite. Abafite signe ya Gémeaux, ibuye ryanyu ni tourmaline, agate na tourmaline nyine isanzwe. Signe ya Cancer ni ibuye rya jaspe cyangwa jaspe, labradorite, agate na rhodonite. Hanyuma signe ya Lion ni citrine na cornaline. Signe ya Vierge ni pierre dorine, peridot na grenat. Signe ya Balance ni pierre du soleil, peridot na aigle marine. Signe ya Scorpion ni pierre de lune, grenat na malachite cyangwa malachite nyine. Signe ya Sagittaire ni labradorite na amethyste. Signe ya Capricorne ni cornaline, quartz fumé na pierre du soleil. Signe ya Verseau ni amethyste, aigle marine na pierre de lune. Hanyuma signe ya Poisson ni amethyste na labradorite. Ngayo ngoko. Ubwo rero aho ngaho nkaba mbahaye gahunda y'ayo mabuye. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi nshatse nanabashyiraho n'akantu ka bonus neza, mugatangira no kugira kuryoherwa. Noneho hari umuntu wambajije ngo ibuye rya agate rigira izihe propriété. Ubundi ni izihe mbaraga rigira, ni ibiki. Agate ni ibuye riva mu mabuye yitwa calcédoine, rikagira amabara menshi atandukanye y'icyatsi, umuhondo n'ubururu. Nk'uko tradition ibivuga, agate ni ibuye ririnda icyo bita morsure de serpent, donc kuribwa n'inzoka, ndetse no kuribwa n'imibu, inzuki n'ibindi. Ahantu henshi bafata iri buye bakarishushanyaho igiti kugira ngo noneho barangiza bakarishyira mu rugo kugira ngo bajye beza imbuto cyane. Iyo ufashe iri buye ukarishyiraho, iyo urifashe ukarishyiraho ukarishushanyaho igiti, bituma ubasha kweza imbuto cyane. Hari undi muntu uri aho Irilande wambajije ngo Alexandrite ikora ite. Iri buye ni cristal naturel, igira ibara rya vert emeraude iyo urirebeye ku rumuri rw'izuba, ariko iyo ukoresheje lumière artificielle nk'iya ampoule n'iki usanga ari rouge foncé. Aka ni akantu ugomba kumenya cyane. Iyi ni cristal naturel, igira ibara rya vert emeraude iyo urirebeye ku rumuri rw'izuba. Ibisa nka vert emeraude bigufasha kugira ngo babe batagusondeka.
ariko noneho iyo urirebeye kuri lumière artificielle nk'ampure na za rayon ultraviolet riza rifite ibara rya rouge foncé. Icyo nicyo kikwereka yuko riri original. Iri buye rifasha mu kubyara kw'ababyeyi kandi rifasha n'imitekerereze y'umuntu, équilibre du système nerveux. Nawe uri Louvain-la-Neuve mu Bubiligi wambajije ambre reka nyikubwire. Ambre ni resine yitwa fossile pétrifiée ifite ibara ry'umuhondo uri opaque kandi demi transparente riboneranamo gake. Ambre ni ibuye ririnda imiriro, inkongi z'imiriro, ririnda imyuzure y'amazi no kurengerwa n'amazi, rivura asima nicyo bita diphtérie. Umubavu wa ambre utuma ababyeyi babasha kubyara neza. Amashapure akozwe muri ambre avamo magnétisme très puissant, ifite imbaraga cyane ituma umuntu abasha gukora meditation. Niyo mpamvu mubona aba monk cyangwa se abantu bakora meditation mu Aziya bakunda kugira amashapure ariko agizwe n'amabuye ya ambre, akicara muri meditation akagenda mwirwe muramuke tuzabonana ubutaha. Nuko rero bituma ugira n'igitekerezo cy'imikorere myiza kandi ukagira n'impagarike mu mubiri. Umuntu uri Gicanga, abagicanga na Kirorerwe mwaramutse Uwiteka abarinde ikibi n'umubi. Mwambajije ibuye bita azurite. Azurite ni carbonate de cuivre ifite ibara ry'ubururu bwinshi cyane. Iyo rivuyemo amazi rihinduka marakita. Kuko mwakumvishe iyi ni carbonate de cuivre igira ubururu bwinshi ariko imbere ibirimo amazi. Iyo rivuyemo amazi rero rihinduka ibuye rya marakita, rihita rihinduka rihindura propriété n'imibereho rikitwa irindi. Magnétisme y'iribuye rya azurite ituma umuntu agira intuition, kumva ibintu ukabyumvira mu yindi si. Voyance, kureba no kumenya, gusobanura inzozi. Azurite rero ifite imbaraga z'uko yongera na memoire, gufata mu mutwe cyane. Ndetse aba alchimiste bavuga yuko azurite na cristal de roche zigizayo ibyago byo kuba warwara indwara ya Alzheimer yo guperida memoire. Alzheimer murayizi, kwa kundi umuntu aperida memoire akajya abona umugore ati harya we mpuzi hehe, umwana we yaza ati ari ku ruwande sho nuko. Umuntu uri Iburasirazuba wambajije kukubwira ibiye bita corail. Corail ni sécrétion calcaire des colonies de madrépores des mers chaudes, cyane cyane muri Mediterranée no muri Mer Noire. Ibara ryayo ni rouge, ni umutuku, ni roza, ivoire na noire. Ibuye rya corail rigira imbaraga zo kurinda korohama. Niyo mpamvu abantu bakunda kugenda mu mato mukunda kubona abasare benshi bakoresha amato, bari amato manini afite zama, ibiti birimo bijyaho voile kugira ngo bayobore amato yabo, bakunda gufata za corail, amabuye ya corail bakayakorosha kuri Roma ni cya giti kiba kirimo hagati. Noneho bakazishyiraho voile kugira ngo umuyaga uze ukubite muri voile babashe kudirija ubwato bwabo bakoresheje umuyaga. C'est ça, c'est ce qu'on appelle la navigation maritime. Ça viendra à son heure, bizaza mu gihe cyabyo. Mudenge wambajije cornaline. Cornaline ni ibuye burya ni agate, ni ibuye rya agate. Iri ni ibuye risemburiza kubaho neza k'umuntu. Dukurikije tradition alchimique, cornaline ni ibuye rituma umuntu ahora yumva ameze neza, yishimye,
rituma umuntu agira ijwi ryiza. Urumva agiye ntaryo nabonye, niyo mpamvu mvuga nk'impimbi. Ijwi abantu bumva rikabarasa, ndetse abaririmbyi bo barabizi, Cornaline barayikoresha cyane. Undi muntu yitwa nde wabimbajije, yitwa nde wo ku Kibuye, yego no Kibagabaga, yambajije ngo ni izihe mbaraga za Cristal de Roche. Cristal de Roche muri antikite bayitaga Pierre Sacré de la Montagne, ibuye rizirejwe ryo mu misozi. Iri ni ibuye ry'ikimenyetso cy'urumuri rubengerana. Ni ibuye rifite forume ijya kumera nka piramide. Muri Misiri iri buye barayikoreshaga cyane mu kugira ngo babare uko bubaka piramide zabo, ndetse no kugira ngo riboneshe mu nzira ziri imbere muri piramide, utuntu tw'utwira bagiye bashyiramo twibanga. Noneho aho riri rikaba rifite uko ryakoranaga n'imirasire y'izuba, kandi barimo imbere rikabamurikira. Aba Inca, aba Azteke, aba Shaman bo muri Siberia, nabo muri Afurika n'abandi hose, iri buye rya Cristal de Roche turarikoresha cyane no muri ceremony mystique, mu mihango yo mu mwuka mu buryo bukomeye cyane. Ariko abashama bo muri Siberia bo bakunda kuryambara ku mukandara. Kuba ufite ibuye rya Cristal de Roche bituma uhabwa ibyubahiro, ugira urukundo, ndetse ukanakira. Ni byinshi. Kandi niba hari undi wambajije ibindi, ndumva ari abangaba bari bambajije, ariko hari undi wambajije ngo Frioline Manuel, yego Manuel, Frioline ni fluorure de calcium, ni cristal naturel bleu marine cyangwa se bleu lavande. Iri rituma umuntu abaho yishimye, kandi akagira sagesse. Frioline ituma abantu barimo babibyaza umusaruro kandi bagakora neza. Rutayisire wambajije ibuye rya Jade ni pierre fine, igira icyatsi gisa nk'ikivanzemo n'amata, icyatsi gifashe kijya kweruruka, byakoreshwaga cyane mu Bushinwa. Baryambara nka amulete. Jade ifortifia organisme, umubiri w'umuntu, yongeramo imbaraga, kandi ituma vertu eshanu za Yiking zizamuka. Vertu eshanu za Yiking niba mutazizi, iya mbere ni amour, iya kabiri ni justice, iya gatatu ni modestie, iya kane ni sagesse, iya gatanu ni courage. Onde za Jade rero zituma n'umuntu adasaza vuba. Hanyuma iyo uryambaye ku mukandara, ibuye rya Jade rikurura udufaranga n'agafaranga n'ibifaranga. Abashama bo muri Siberia bakunda kuryambara cyane, gusa nabagira inama yo kutaryambara ngo ugire n'andi mabuye wambara. Niba wambaye Jade, ntugire irindi buye wambara, mbikugiriyeho inama kandi bivuze mbizi, my friend. Urumva dia Mukayirebe Igikondo wambajije jaspe. Iyi ni pierre de silice, iyi muri famille y'ibyo bita calcédoine, igira ibara ry'umuhondo, umutuku, ikigina n'umukara. Onde zayo, iminyenganyego yayo ituma umuntu akira igifu, amenyo, ndetse umwijima ugakora neza. Ritanga amahoro mu rugo, kandi n'abasiribateri basaziye mu ishuka, rituma basaza batuje. Abasiribateri Andalusi, mwaramutse, ngiriwe pole sana. Onyx Faustin wambajije ibuye rya Onyx ni calcédoine noire. Iryo buye Onyx riva mu kigereki cyitwa gisobanura ongre transparent, urwara rubonerana, kuko rirabonerana.
ubundi ni agate y'umukara ariko isa nk'iyahanaguweho uturongo tw'umweru, kandi ikaba umweru. Onyx ni ibuye nakwita ni pierre poreuse, usibye no gutanga imbaraga ariko rituma umuntu uryambaye ahorana imbaduko. Ni ibuye rituma umuntu agira urukundo rwo gufasha abandi, kwiyaka imitungo cyangwa ibintu, agafasha abantu, gukunda mugenzi wawe n'abagukikije. Opale nabyo mwararimbaje ariko sindi ko warimbajije, gusa arabyumva abimenye. Iyi opale ni forme naturelle ya silice amorphe hydraté, ni ibuye ritamenya amabara yaryo neza kuko rigira ifure z'umweru n'ubururu. Opale noble yo ni gemme ikunzwe cyane. Iri buye ritera magnétisme solaire, donc uryambaye bituma atsinda mu byo agiyemo byose. Ni ibuye ry'imbaraga ry'ubuyobozi, n'impamvu opale kera bavugaga ko ari mbi kuko byatumaga abantu bagira imbaraga nyinshi cyane ku bandi, noneho bakavuga ngo umuntu yarigira akagira imbaraga nyinshi agatangira kubuza bagenzi be amahoro, akabica, akanyaga, akatwara. Opale ubundi bivuga ubutwari, pouvoir cyangwa se ubushobozi sibizi, ariko mu kazi kose ukora. Iri buye rikiza, dukurikije nk'uko Arishimwe ibivuga, indwara zijyanye n'amara, rate, autisme, dyslexie, problème de coordination de la vie, donc ibibazo bivuye ku guhuzagurika ko kureba, umuntu atareba neza. Iri ni ibuye kuryambara ni byiza iyo ryambaye kuri annuaire de la main gauche, kuri annuaire urutoki rwa kabiri rwa hariya ku ruhande ibumoso. Hanyuma kandi iyo urifite nka bague d'argent, cyangwa ufite opale noire, cyangwa se ukaryambara nka alliance, ibi ni ibuye rya opale rifasha cyane. Turebe rero n'imbaraga z'ibuye bita zircon. Zircon ni ibuye ni pierre cristalline transparente rigizwe na silicate de zirconium. Ni ibuye riri ry'umwimerere kandi ribengerana nka diyama, ariko rigira n'amabara ya rose jacinthe, orange, jaune, vert. Zircon isa nka diyama ariko ntabwo ikomera nkayo. Iri buye rifasha ubushake bwacu kandi rigatuma tubasha kurangiza ibibazo dufite, ibibazo bikigira hirya. Ibyo byose rero mbasangije nibyo dukoresha muri lithothérapie, aricyo twita thérapie alternative dukoresha. Rero mbasezeyeho, ibyo nari mfite kubaho uyu munsi nibyo ngibyo. Murye, muryoherwe, munywe, mugubwe neza. Yari umwana ubakunda, umwana uhoraho, ubifurije ibihe byiza.